ndabasuhuje abadutega amatwi mwese. Benshi muri twe cyangwa twese dukanguka hafi buri gitondo kubera urusaku ruteye ubwoba ruturuka munsi y'umusego cyangwa ku meza hirya y'igitanda. Ni byiza. Iryo jwi aba ari rya sonori igomba kukubyutsa ku munsi mushya. Uyu munsi reka turebe ibintu bike dushobora gukora buri gitondo bigatuma umubiri n'ubugingo byacu bikomeza kugendana mu buryo bwiza. Ikintu cya mbere, tangira umunsi wawe ushimira. Imbaraga zo gushimira zirakomeye cyane. Gushimira kubera ibyo ufite byose ndetse n'ibyo waherewemo umugisha n'urufunguzo rwo gukomeza ibitekerezo byacu mu buzima bwiza. Ibuka kwishyiramo ibintu byiza. Imbaraga zikomeye z'amarangamutima meza yose ni ugushimira kuko biguhatira kwerekeza ibitekerezo byawe ku migisha yawe. Ikintu cya kabiri ugomba gukora buri gitondo ukimara kubyuka, iyemeze kugira icyerekezo cyiza. Twese twumvise uyu mugani ugira uti nta muntu ubaho utunganye natwe turimo. Twese dufite amasura abiri cyangwa se arenze ayo ngayo atandukanye. Uruhande rumwe ni uruhande rwiza, urundi ntabwo ari uruhande rwiza, ni uruhande rubi. Imitekerereze yacu ya muntu ibishaka kubona ubusembwa mu bandi, gucira urubanza uruhande rutari rwiza rw'abandi. Ariko yubuke ko buri wese muri twe harimo nawe nanjye dushobora guhindura isi. Buri gitondo wiyemeze ko uragerageza ukareba uruhande rwiza ukirengagiza uruhande rw'umwijima. Uko dukomeza kwibanda ku bintu bibi, ibitekerezo byacu bitwarwa n'amakosa y'abandi bikangiza umunsi, akazi kacu, amahoro yacu ndetse n'imibanire yacu. Ikintu cya gatatu, izere gahunda yagutse. Byukujye mu ndorerwamo wirebe wowe ubwawe maze wibwire ibiri kumbaho nibyo nkeneye. Yaba ikintu gisa nk'icyiza cyangwa kibi cyane, nicyo rwose nkeneye. Nta kindi kirenze cyangwa kiri hasi nkeneye. Ibintu byose bikubaho byaba bito cyangwa binini ni igice cy'ubuzima bwawe. Kugira ngo wuzuze ubuzima uzakenera ibice byose ndetse utibagiwe n'ibibi ndetse n'ibyo utigeze wifuza kubamo. Ibintu byose bizagira umunsi umwe bifunguke ku buzima bwiza bwawe, kuwo uriwe. Ikintu cya kane, kora utuntu duto neza. Ibintu bito biganisha ku myifatire migari, niko Umunyamerika William McRaven yagize. Gusasa uburiri bwawe buri munsi mu gitondo bizashimangira uburyo utuntu duto mu buzima natwo tugira agaciro. Niba udashobora gukora utuntu duto neza, ntuzigera ushobora gukora ibintu binini neza. Urugero, reka tuvuge ko wagize umunsi mubi cyangwa umunsi utari mwiza wenda ku kazi cyangwa ku ishuri, ariko iyo utashye ukabona uburiri wasize umaze gusasa birakuruhura, kandi iyo uburiri bushashe neza bigutera imbaraga yuko ejo hazaba heza. Ikintu cya gatanu, hitamo gufasha umuntu. Buri muntu wese muhuye aba ari kurwana intambara utazi. Ba umuntu mwiza. Fasha, sangira impuhwe, urukundo n'ubugwaneza n'abantu bagukikije. Ndakeka warigeze wumva uyu mugani ugira uti ineza uyisanga imbere. Bishatse gusobanura korera ibyiza abandi bizakugarukira mu buryo butunguranye. Shyira umucyo mu bikorwa byawe bya mu gitondo, bizakumurikiramo imbere muri wowe kugira ngo ubashe kumurikira no hanze ndetse no gusangiza abandi urumuri rwawe. Ndabashimiye cyane. Gukora ibintu bitanu tumaze kuvuga hejuru ni uguteganyiriza umunsi wawe. Bizagufasha kwirwa umeze neza kandi uri gutekereza mu buryo bwiza. N'iyo muri uwo munsi wahura n'inzitane zimeze gute, uzabasha kuzinyuramo wemye. Mwakoze cyane, naho ubutaha.